Muraho. We, amakuru we. Barakwiba inzoga mu kabari, wanze gucuruza wiyizira hano. We, nayibuze inzira sha, ariko ndayibona. Aca bwana we, ntabwo bandenga amabwiriza wakora byose. Aca bwana wowe. Kibaye ikigoryi noneho walahi Ndahamenye. Ndakibajije. Ndahita se mu mishipa. Yabwiye ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu cy'igitera. I don't want peace. I want problems always. Narawe, ndakwishura neza. Amasaka, mfite ibishyimbo. Wandaya. Ariko Wandaya. mfite umugore w'igihato, ariko ntamuhanyira we. Byose yabizanaho, arabifungiranye, akabipfuhira, kandi imirima ntazo yakuye iwabo. Ico yazanye yabirigitanye mu ngutiya byonyine byonyine. Namukoye ibyana bibiri by'inguru, ndacibuka sha, ndacibuka. N'irindi cupa zana mubimba, ndakwishura sha, nzakwishura, nzakwishura. Ariko sha, ucuruzaga neza, ndakubonaga nkumva ndakwishimiye. Uri nawe ntabwo naje kwa Venansiya n'iwanje n'umukobwa wanje mu rugo arabizi, mfite banaga nawe wenyine na nyina barabizi ko nta wundi muntu naja kunyweraho, ariko bakekaga ko ngo ngukundaga. Ndamaze si imyaka zanje, si ubundi ni iby'ibiro 10 by'ibishimbo, umugore aramfata. Ariko bijeje, waba ikigoryi, waba ikirimo rimwe, ubwo uri kubona uwo mwana atari uwawe, ibintu byose wahuraguye, ariko ye. Arakureka, arareka ibikisi gusa ko ndakwikundira gasha, ni mpamvu mfate nawe nywa amacupa ane, ndagishura, ni impamo y'Imana, ndagishura pe, cyangwa unywa igazi. Aca bwana we, ndakukunda gasha, ugera gakeya uzi kugutanga neza. I will never forget you. Nima muzi ko ngukundaga kurusha umugore wanje. Gifite agahuyu rero, we n'igikobwa cye baba bari kumpiga, barampiga berekeza. Ahubwo nzamwiba 100,000 mbikuzanire, sibyo sha? Ihoho bucuriwe bucu shari, ako kutari kuvugamo, kutari kuvuga sha. Nanywereye angahe? Mbwira, mbwira. Mbere urereka nkubwize ukuri, jewe akabari kawe. Ese papa? Ntabwo mu safuriya, ni mu ziko. Ibyo ni biki? Ni biki uriya weho mu kabari kawe? Niko kabari konyine nkundaga. Ah, shandi sitai pura richisibo kitosari puranihi yazataza karikiri amusugeri vanihi. Yego. Rin. Eh. Eh. Papa, ubona umukobwa nzabona umugabo wigira ibintu nk'ibi? Ntufashwe, ingeso zose ugaragaje wavuye mu rugo urazigaragaje, umugore wawe arakubonye, akuboneye ubusa. Mama, reba. Si ni mu rugo. Eh. Oya, ni mu ndaya zawe. Mumbabarire, nagize ngo ndacari mu kabari. Ko naho ugeze kuko gerego. Eh. Naho ugeze? Umva amagambo wabwiraga umukobwa wawe wibyariye ko Mama ngufite agahuyu ngo guhera mu ijoro ryose ubwo munukira. Ndabimenyereye mwana. Chérie, nta gahuyu ugiraga. Ako ko ndakamenyereye. Wabivuze. Erega wakanyuze. N'umuntu dupimiraga mu kabari niwe ukageraga. Aha nahageze nte? Uzi ko urenze kuba ngifite urugendo hano ari kwazibera. Mama kirapfa kunywa kandi. Nawe mama. Ewe. Erega koko. Amafaranga nabuze ni wowe uyatunda uyatwara. Ubyigambye uri ngatunda hoya. Njyewe. Ibishyimbo byanjye geragwa ibishyimbo byanjye. Kingura neyinjire urugi ruri he? Ibishyimbo biruta papa. Kingura urugi ruri he? Cha papa uri icyohe cy'umugabo ngwino. Umuryango guri he? Cyari kigiye kunyurira. Aha nahageze nte? Nyoka ari he? Mama we wafashe cyangwa kwijya mama wamufashe se umugabo wawe uko ari kose. Nagize ngo turacari mu kabari.